ubumara ikavuga ngo umuntu uyireba imanitswe gusa ubumara bwari bumurimo burajya muri iriya Mose yacuze abe muzima. Ubwo iyo si Pasika. Inzoka yamanitswe ku giti bacuze uwo mwanya ikemura ikibazo. Igitabo cyose rero twatungukiramo twasangamo Pasika. Kandi ntabwo ngiye gukomeza iby'ibyo bitabo, sicyo nashatse kubigisha. Uyu munsi nashatse ko tuza kuvuga kuri Pasika tutavuze ku mateka ya Pasika. Nashatse ko tuza kuvuga kuri Pasika tutiriwe tujya ngo yaje itya ngo ibi bisobanura ibi. Ndashaka ko tuvuga Pasika ngewe nariye nawe wariye. Pasika muri jewe no Pasika muri wowe. Kuko Pasika yarabaye hamaze kuba Pasika ibihumbi byinshi, ariko hari abantu n'uyu munsi bakiri hakurya y'inyanja. Bakiri hakurya y'inyanja itukura ubwo mvuze. Bakiri muri Egiputa bataramenya ko Pasika yaremwe, bataramenya icyo Pasika yaje kutumarira. Kuba Pasika yarabaye ntabwo yari ikintu cyabaye mu mateka, ahubwo hari abo Pasika yahinduriye ubuzima, hari abo Pasika yahindukiye ubuzima. Aho uyu munsi rero niho tugiye kwibana. Ndashaka ko dusoma ijambo ry'Imana mu rwandiko Pawulo yandikiye Abagalatia mu bice bibiri. Tugiye gusoma umurongo umwe gusa wa 20. Urwandiko rwandikiwe itorero ry'i Galatia, tugiye gusoma mu bice bibiri umurongo wa 20. Munyemerere mwihute tuhagere. Sijya uriho ahubwo ni Kristo uriho muri jye. Ibyo nkora byose nkiriho mu mubiri bikoreshwa no kwizera umwana w'Imana wankunze akanyitangira. Amen. Haleluya. Haleluya. Uyu ni Pawulo. We arimo aravuga uko Pasika yamugendekeye. Uku niko Pasika yagenze kwa Pawulo. Yaravuze ngo jye nabambanywe nyamara ndiho. Nyamara sijya uriho ahubwo ni Kristo uriho. Aravuga ngo n'ibyo nkora byose nkiriho mu mubiri mbikoreshwa no kwizera umwana w'Imana wankunze akanyitangira. Aha harimo imbaraga zikomeye za Pasika. Munyemerere tugendane buhoro buhoro. Murabizi twasirimbye, twabyinnye uko mubibona kuri Noheli. Buriya nuko Pasika irimo ibintu by'amaraso. Ibintu by'amaraso ni ukwitonda, ni gake gake. Ahandi baba bana bikinnye, Noheli bakinnye bakayihindura anniversaire, bakayihindura ikinyamara. Ubundi anniversaire y'itorero yakagombye kuba kuri Pasika. Kuko Yesu yavutse mu isi, niba mubyibuka twebwe twari tutarajyamo. Yesu yavutse mwebwe abanyamahanga mwari mwaragiyemo, mwari mutarajyamo. Umugore w'Umunyakanani kazi ntimumwibuka se aje kwivugira ikibazo cy'umwana w'urwaye, akabwira Yesu ati nkiriza umwana. Yesu akamubwira ngo nta wafata ibyo kurya by'abana mwuzuzeho, ngo nta wafata ibyo kurya by'abana ngo abi. Umugore nawe gufa mubwira neza, aramubwira ati ariko imbwa nazo burya nubwo ziba zitaririye ku meza, umwana wawe nabe muzima. Kwizera kwawe ni gutuma umwana aba muzima. Ariko numva twari tutarinjiramo. Byari ibintu yarabiforoze rwose. Uyu mugore ni ibintu yaforoze, ntabwo byari ibye, ntabwo byari ibye. Ndashaka kubabwira ngo burya Pasika ubundi ni anniversaire yo kuvuka kw'itori. Iyo Yesu adapfa ku musaraba ngo azuke, ubu tuba tukiri hahandi. Nimusoma Pawulo yandikira Abefeso mu bice bibiri, aravuga ngo niwe waduhesheje uko turi amahara kubiri kwegera Imana. Ayo mahara kubiri muba muyumva neza. Ubundi n'Abayuda bitwaga ubwoko bw'Imana nabo ntibayegeraga, babanaga n'Imana mu mwaka, nabwo akagenda bamuhambiriye hano kugira ngo naramuka apfuye, kuko nta wajya kumukurayo
bakurure wa mugozi babona uko bajya gushingura intumbi. Bahajyaga rimwe mu mwaka. Nabo rero babanaga n'Imana bayitangira ibitambo bayitura, ariko iri inyuma ya rido. Imana yabanaga nabo mu bwihisho kubera ko Yesu yari ataraza ngo atwinjize muri Pasika. Nabo bakoranaga n'Imana iri inyuma ya rido. Imana ishimwe. Ntabwo Imana ikiri inyuma ya rido. Ntabwo Imana ikiri inyuma ya rido. Imana iri kumwe nawe ndetse iri muri wowe ndetse igendana nawe ikorana nawe. Icyo gihe cyararangiye. Hanyuma rero abanyamahanga bo ntabwo yari rido yonyine. Burya bubaka urusengero rwa Salomo, twe twabaga tugenewe ahantu iyo hirya hanze. Washaka kwigira imbere nibwo muzasanga muri Yesaya havuga ngo namwe nkone nzabaha umugisha ibarutire kubyara 7. Nukuvuga ngo kugira ngo wigire imbere uri umugabo hari ibyo wasabwaga kubanza kuba inkone ugatera indi ntambwe yigiyeho imbere. Ntabwo byari ibintu byoroshye. Ndacyavuga Pasika ntimugire ngo nabyibagiwe. N'umurongo twasomye ntabwo nawibagiwe. Kuki Pawulo yarinze kubambwa? Ndagira ngo mbumvisha ahantu ibintu byaturutse. Noneho rero abanyamahanga bo ngo twebwe bo bari inyuma y'urusengero. Nukuvuga ngo hagati y'abanyamahanga n'abayuda hari igikuta. Nico Pawulo yise igisika cyari hagati yacu kidutandukanye. Hari rido, twebwe hakaba n'igisika. Urumva twe twari kure kubi. Sema kabiri uhereye hejuru ukageza hehe hasi. Aleluya, aleluya. Imana yari yarabisezeranye kera. Nibyo uzasoma mu gihe Stefano yatangaga ubuhamya igihe bari bagiye kumwica. Mu bamwicaga n'uyu Sawuli arimo. Aravuga ngo Imana yarasezeranije ngo nzongera kwegura ihema rya Dawidi. Iyi Imana ivuze ihema rya Dawidi nuko burya muri Bibiliya musoma mu ihema mukagira ngo ni rimwe, ariko hari menshi. Hari ihema rya Mose ryo mu butayu ryaje gushingwa ishiro igihe banyagaga isanduku. Burya nyuma yaho rya hema ntiryakomeje. Bacyuye isanduku niho habayeho ihema rya Dawidi. Iryo hema rya Dawidi ryari special kuko isanduku noneho ntiyongeye kujya inyuma ya rido. Baraje bayitereka mu ihema hagati ijoro badahagarika baririmba mu byiciro. Icyo gihe ibitambo byari amashimwe yonyine. Bashimaga Imana ubudatuza. Iryo niryo ryitwaga ihema rya Dawidi. Baramyaga Imana bayireba itari inyuma ya rido. Imana birayinyura birayiryohera. Iravuga ngo nzongera kwegura ihema rya Dawidi. Nzongera kwegura ihema rya Dawidi. Nubwo bayubakiye inzu ariko cyari ku mutima wayo ni ihema rya Dawidi, kuko hagati yayo n'umuntu hatari hakiri ikikingiriza ikibuza Imana gusabana n'umuntu. Imana rero yongeye kwegura ihema rya Dawidi ari uko biciye muri Pasika, mu rupfu no kuzuka bya Yesu Kristo. Hanyuma rero Yesu igihe yari ari ku musaraba avuze ngo byose birarangiye, ngo umwenda wa mwenda cyakirido. Umunsi hanagaragaye ikinyoma cy'idini gikomeye. Uzi yuko nubwo abatambyi bajyaga inyuma y'ihema nta sanduku yari ikiri. Unyarukiye muracyahari? Nta sanduku yari igihari. Isanduku yahishwa n'umuhanuzi Yeremiya arapfa. Bagarutse bavuye i Babuloni nta sanduku yongeye kuboneka. Nubwo bubatse urusengero rufite ubwiza ngo buruta ubw'urwa mbere, ariko isanduku yo nta yari irimo. Icyakora irido yo bayishubijemo. Bashubijemo umwenda ukingiriza hera, ariko ntacyo wakingirizaga inyuma cyari. Ku buryo gutabuka k'umwenda abantu barabuze ati ye izabatambyi bajyaga inyuma nta kiri. Burya bajyaga inyuma nta n'ikintu gihari, kandi babibayemo igihe kirekire. Murebe namwe igihe bagarukiye bava i Babuloni nta kintu kiriyo. Kandi cyatumye Imana idashaka ku isanduku ihishuka nuko uw'isanduku yahanuraga, uw'isanduku yashushanyaga
yaragiye kuza, nta kisanduku yari kubikimaze, nyiri sanduku yari yiziye, nta kintu yari kubikimaze. Haleluya, haleluya. Hanyuma rero Yesu amaze kuvuga ko birangiye, wa mwenda ubuvuyeho, nge nawe tuba duhawe uburenganzira bwo kuvuga Imana turebana. Haleluya. Bwo kwegera Imana nta rido, bwo kwegera Imana nta kidukingiriza. Ndagira ngo ngutangarize muri uru rusengero, nta gikwiye kugukingiriza kwegera Imana. Umwenda ukingiriza hera watabutsemo kabiri ngo wigerereyo.